nongeye kubaha ikaze kuri chaîne yacu FTC Iga Muzika. Nubutsa gukora subscribe ko bisanzwe mukakora na like kugira ngo amavideo yacu ajye abasha kubageraho. Uyu munsi nagarukanye na gitari nanone tugiye kongera kubigisha uburyo wajya gucuranga karangiza. Noneho nk'abatindiye indirimbo twabateguriye ni indirimbo nziza cyane wajya ucurangira iz'urukundo. Rero ndakwigisha indirimbo z'urukundo kuko ngiye ngira umutima ukunda ntabwo kandi ikindi mbibutsa kujya mugira urukundo mu musicien. Niba ubonye hari akantu musicien mugenzi wawe avuze keza nawe ntumugire ishyari ahubwo ukamutera inkunga mu byo akora byose. Muri make nk'abatindiye ubu indirimbo nabazaniye tugiye kubakorera ni indirimbo bita Kuki Ntavuze Impundu. Niyo tugiye gukora ubu ngubu. Kuki Ntavuze Impundu niyo tugiye gukora. Itangirira muri mineri. Inota yize ni la mineri. La mineri yakurikizwa na mineri nanone ya kabiri mi. Mineri ya gatatu re, kagaruka muri la mineri. Ngiye nsubiremo ni la mineri, mi mineri, la mineri, re mineri, la mineri. Go. Noneho iyo ni chorus. Kuki Ntavuze Impundu ko mbonye Uwimana yangeneye. Kuki Ntavuze Impundu yanyu kangariwe mahoro yanjye ni solo mahoro yanjye none watera to shimiri yaturemye mi re kukwari sirizambaho nzaruka nikorere nifatanyije naboroheje. Kamuno reka dushema noneho biti twegeye tugiye. Kuki
navuze impundu ko mbonye uw'Imana yangeneye. Kuki navuze impundu kandi ariwe mahoro yanjye? Kuki navuze impundu ko mbonye uw'Imana yangeneye? Ngo murayibonye ukuntu wayicuranga, ni la, yakurikizaho mi mineri, re mineri, la, igitero, do, mi, re. Ubwo nizere ko muzayicuranga neza nk'uko nyiberetse kandi mukashyiramo n'utundi tuntu. Ubundi muzike ni firingi, iyo wumvishe muri wowe kanuka kuryohera ushyiramo ibintu bya firingi kugira ngo indirimbo irusheho kuryoha. Kandi mbibutse ko atari iyanyu, ni iz'abandi, mwamwe interpreta apana kuzikora nk'izanyu, aba ari amakosa. Niho rero ubwo nongeye kubashimira ku buryo mwadukurikiranye. Mutegereze ukuntu nzabereka ukundi bacuranga izindi ndirimbo zizaza ubutaha. Bifurije umunsi mwiza. Shalom.